ijambo ry'uwiteka imana nyir'ingabo ngira ngo dusome muri uyu mwanya turasoma mu rwandiko rwa mbere paul yandikiye itorero ry'abakorinto turasoma igice cyaho cya gatatu turasoma umurongo wawo wa cumi n'umurongo wa cumi na rimwe urwandiko paul yandikiye itorero ry'abakorinto mu gice cya gatatu umurongo wa cumi n'uwa cumi na rimwe nk'uko ubuntu bw'imana nahawe bungana nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho ariko umuntu wese yirinda uko yubaka kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho na yesu Kristo kadusubiremo nk'uko ubuntu bw'imana nahawe bungana nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho ariko umuntu wese yirinda uko yubaka kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho arirwo yesu kirisito imana yacu ntishimwe nimwe neso mbanza bitewe neste mwami imana yongeye kutugirira neza ngo tuganire ku ijambo ry'imana hano paul yandikira itorero ry'abakora into yababwiraga kamere y'abakora into ibavutsa kwigishwa ibikomeye ageze ku murongo wa cumi aravuga ngo nk'uko ubuntu bw'imana nahawe bungana nashyizeho urufatiro nkumwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho ariko umuntu wese yirinda uko yubaka kuko nta rundi rufatiro ruriho rwashyizweho keretse urwashyizweho na kirisito imana yacu ni ishimwe yesu kirisito niwe musingi niwe fondasiyo niwe baze niwe byose nta rundi rufatiro rero umuntu ashobora gushyiraho keretse urwashyizweho rwo yesu kirisito niyo mpamvu ijambo ryavuze ngo umuntu wese yirinde uko yubaka kuri urwo rufatiro urufatiro ni niyesu kirisito niwe waje gucunga uritorero niwe waje kumena amaraso kugira ngo ashyireho urufatiro rw'agakiza rwuzuye n'ubwo mbere habaga ibitambo n'abatambyi n'uburyo bwinshi bw'impongano ariko yesu kirisito yaje kuvanaho urwandiko rw’amategeko y'imihango yaturegaga yesu kirisita ashyiraho urufatiro ruzima niyo mpamvu ijambo ritubwiye ngo nta rundi rufatiro umuntu ashobora kubakaho keretse urwashyizweho na kirisito umuntu wese akwiye kwirinda uko yubaka kuri kirisito nimusoma amagambo yo hepfo ngo warubakishe ibikenyeri undakubakishe feza undakubakishe mweregarita undakubakisha amabuye y'igiciro ibiri ijambo ry'imana ryavuze ngo umurimo w'uyu w'umuntu ngo uzagerage umuriro kuri urya munsi uru rufatiro rwa kirisito uko umuntu yakubakaho kose wenda twagiranya izi zahabu n'ifeza n'iki tukabegeranya n'impano cyangwa n'imirimo y'umwuka abantu bakora imana idufashe ariko ijambo ryavuze ngo umuntu wese akwiye kwirinda uko wubaka kuri kirisito ntabwo ari ugupfa kuzamura uko ubonye ntabwo ari ugupfa kubaka ibirebane ntabwo ari ugupfa guhagarika uko ubonye ahubwo ijambo ry'imana ryavuze ngo umuntu wese akwiye kwirinda ari ukomeye nuworoheje ufite titire runaka mu itorero umuntu wese akwiye kwirinda uko yubaka kuri kirisito ntabwo ari ukuramuka gusa ngo umuntu azamure ibyo yumva cyangwa ibyo abwirwa n'amarangamutima ye n'ubwenge bwe ahubwo ijambo ryavuze ngo umuntu wese akwiye kwirinda kuyubaka kuri urwo rufatiro mpanishimwe kuko nta wundi wirabura ushobora gushyiraho urufatiro urufatiro ni kirisito imana yacu ni ishimwe yadushyiriyeho umusingi ukomeye udashobora guhungwa abantu n'umuyaga ahubwo ikibazo cyangwa taje cyangwa dovuware cyangwa umukoro dufite aba buri muntu wese akwiye kwirinda uko yubaka kuri urwo rufatiro imana ishimwe gukora urufatiro ni kirisito dukwiye kuzamukira kuri kirisito kandi reka nkugire inama ku kuyoboza imana inzira kwiye gusaba imana ubwenge kwiye gusaba imana umwuka wera ukwereka uburyo wubaka kuri urwo rufatiro kuko abantu benshi bapfuye kubaka inzu zabo zirahirima inzu zabo zirasatagurika inzu zabo ntabwo zagize uburame ariko ijambo ryatubwiye ngo umuntu wese akwiye kwirinda ariko umuntu wese yirinda uko yubaka kuri urwo rufatiro kuko nta rundi rufatiro rushobora gushyirwaho kerese urwashyizweho na kiriso ndakwifuriza rero kubaka kuri kirisito ndakwifuriza kwirinda uko wubaka imana ibagire neza mu izina rya yesu